Ngenda mbwira Jackie, Jackie arabwira ni ntuze kugenda muguza mutabonanye, ataragushaka. Mbibwiye Jackie ati wasanga agiye kunkorezaho, nuko yavuze. Mane se agiramo ubwoba ngo mkongizemo ubwoba, ako kantu yarakavuze na Rukundo nawe aze kwibuka kino kintu. Ngo kongizemo ubwoba. Reka wenda ngira ubusobanuro ntanga. Nabonye Mugwiza yanzanye. Nabonye Mugwiza yanzanye ngo kuva icyo gihe ngo nanjye ngo nese ni heza, ngo nanga kujyayo, ngo ntago nongeye gusubirayo. Mu by'ukuri byo ntago nongeye gusubirayo. Ariko mutipe araza. Ndavuga se Jackie kataje. Ngo Jackie yari yagiye Kimironko muri salo, ariko aramubwira ngo araje iminota mikeya. None ndamubwira ni Mugwiza nawe arahari. Ngo Mugwiza arahari. Mugwiza yaje wenyine, biriya bintu ba Bosco nabonye biri kuvuga nabandi. Ntago Rukundo yazanye na Jackie. Oya. Rukundo yaje wenyine avuye ahantu aba mu bice biriya bya Gisozi. Abahara ku Gisozi. Yego. Hakagugu. Yego, Beretwari. Za Beretwari. Uretse wumve hano gato. Ariko nanone bitewe nuko abantu bari kumusimburanwaho, ubwo witwa Rukundo niwe muntu ugomba kuza kujyana y'abantu nyine ngo bagomba kujya kumureba, ubwo Rukundo ajyanye ntago bashobora kuza kuba bamukumira, kandi ukajyana yo ngo umuntu ngo araye ateruye imirambo. Ako kantu uri kukumva cyangwa uri kuri? Ndi kumva. Ngira ngo ni ibintu byinshi yakomeje kugenda biba, ndetse uwitwa Mama Chance ajya reba Rukundo Empire. Manzaje Rukundo Empire ngo niwe muntu ushinzwe kujyana abantu gusura Jackie. Kandi ngo abantu banajyana. Iri nijwi ndi gukina rya Bosco Empire. Abanajyana ni bano bantu ngo baba baraye baterura imirambo. Rukundo bise bituma nshaka kuguhamagara. Abanajyana ni babandi abantu baba baraye bateruye imirambo. Iyo abona kanaka ari kumuryana hiti urabizira. Nabyo urabizira. Urabizira. Iyo cano bavuga yuko ariyo Dore Imbogo yazize. Cyangwa kandi iyo cano yakondaga kuyiha ibiganiro. Cyangwa Rukundo Empire nawe uno mwandikana urimo cyane, ahubwo ni nawe ugomba ubusobanuro bwinshi cyane. Kuki Mugwiza ari gufata umwanya munini wo kwisobanura? Yisobanura. Urisobanura kubera iki? Niba umutima wawe nta kintu gushinza urajya kwisobanura kuri inde? Ahubwo Rukundo Empire rero uko yafashe umwanya wo kumva agomba kuzana umutumirwa we kumukoreshereza ikiganiro hano, ugende mumubaze cyangwa se mumubaze asobanure neza isano yari afitanye na Mujasi. Noneho kuva icyo gihe Ese ndabasuje kandi mbahaye ikaze mwebwe mukunda gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Nitwa The Voice wa Mujasi, ariko ndi kumwe n'umuntu witwa Bikari inyuma ya kamera, kandi muraza gukomeza mumwumva. Iki kiganiro muraza kukibona ku Kwezi Official, mwongere mukibone no kuri Bikari. Hanyuma rero tugarutse hano nje gukora kino kiganiro bitewe n'ibiganiro ndi kugenda mbona biza umunsi ku munsi byerekeye kuri Jackie. Impamvu nje kugikora nuko bamwe muri mwebwe mwanzanye mu mwandiko wanyu kandi ntago nagombaga kuzamo. Ari umuntu witwa Rukundo yamvuze, Rukundo Empire, ari umuntu witwa Mugwiza yamvuze. Rero ngewe nje kubaha ukuri kuri bino bintu, ikintu mbiziho. Ntabwo ukurogwa kwa Jackie nkuzi, ariko bite nuko navuzwe kuba umuntu witwa Jackie yaraje kwa Mugwiza bagakorana ikiganiro, nanjye ubwanjye nabigizemo uruhare kugira ngo aze. Ariko turi kumwe Bika? Turi kumwe. Njyewe bandi kugira umanza wisobanura. Njyewe ubwanjye mfiteho ubusobanuro bwinshi cyane n'ukuntu wagiye kwa Mugwiza ubu ngubu ukawutakijyayo. Kubera ibintu mwakoreye Jackie. Nese ubwo niho bihuriye he ahubwo? Ngo ngiki? Bihuriye he no? Ahubwo se ni gute mwebwe mumara kuroga umuntu warajyaga ku muntu bigaragara kuko Mugwiza nkurikije uko yisobanuye akavuga ati ngo nawe ubwawe ntabwo ukijyayo, na Rukundo ubwe ngo ntabwo akijyayo. Bivuga yuko mwebwe Jackie mwameze, kandi na Mugwiza hari akavideo yasohoye. Burya ibi bintu dukora hari igihe ubikora urumva nyuma bikazagaruka. Mugwiza yakoze video abwira abantu ko agize ute. Ari umurozi. Ari umurozi se kandi ntabwo yigeze avuga ko ari umurozi. Ngwereke video ndayifite hano. Uze kuyikina. Njyewe nkunda ibintu by'ibimenyetso. Njyewe biza ikintu yigeze kuvuga yavuze yuko igeze kujya mu barangi. Muri uko kujya mu barangi kandi yaravuze ko yarari kwikorera ikintu kimeze nk'ubushakashatsi ashaka kumenya uburyo kibasengamo n'uburyo ibikorwa byabo bikorwa. Nyuma ngabivamo ntago ndi kumuvugira Mugwiza. Mugwiza twarakoranye ariko sindi kumuvugira. Nyine umva Mugwiza njye ngubwire ukuntu yavuze. Mugwiza yabwiye Jackie. Sura mu mama. Iwe yabwiye Jackie ati ngo nge ndi umurozi. Urumva? Yavuze ko ari umuvuzi. Umva se. Ndabizi nari mari bro. None aribwo Jackie yamubwira ati ngo mbabarire ngo Yesu Kristo ngo utandoga. Aramubwira ati ngo ngewe ngo sindoga ahubwo ndarogura. Nyine we yaravuze ngo ntaroga ararogora ahubwo noneho Jackie aramusubiza ngo umuntu warogora yanaroga. Umve ko ndi no kubyibuka. Na video irahari. Yego. Reka wenda ngira ubusobanuro ntanga. Nabonye Mugwiza yanzanye. Nabonye Mugwiza yanzanye ngo kuva icyo gihe ngo nanjye ngo ndese ni heza ngo nanga kujyayo ngo nago nongeye gusubirayo. Mu byukuri byo nago nongeye gusubirayo. Ariko nago bifite ahantu bihuriye. Nago bifite ahantu bihuriye kubera yuko ubusobanuro mugomba narabumugombye narabumuhaye impamvu ntasubiyeyo. Njyewe ukuntu ibintu byatangiye reka mbivuge. Ducira mbese hera ku murongo. Njyewe nabaga ubwire reka ntanga ubusobanuro kubera ko yavuze ngo nahawe ngo bampaye ubufasha ngo mu buryo bushoboka reka nanasobanura kuri ubwo bufasha. Reka ntangire ukuntu ibintu bimeze. Abantu babizi njye nabaga Kicukiro hari mu Gatenga. Hanyuma ibikoresho nakoreshaga biba ngombwa hari ahantu abantu bameze nk'amabandi n'iki barabyiba. Ubwo ni kamera n'amashini n'ibintu bigendana n'ibyo ngibyo nyine. Byibwe ngura ikindi kikamera cya okaziyo kimbere kibwa nyine kitagishya amadabodi. Mpita nshaka abantu b'abakameramani dukorana bafite ibikoresho. Ntago mbeshya umuntu wa mbere twakoranye yitwa Ibaba. Abantu baba muri sinema baranamuze ko akunda no gushutinga amafilimi. Yeah, Ibaba niwe twakoranye. Impita mpura n'umuhungu wa Mugwiza, umuhungu wa Mugwiza we twaraniganye kuri kaminuza nigagaho wigaga filmmaking niga ibindi bintu. Hanyuma ngira amahirwe nsanga we turanaturanye. Ikiraka nahaga Ibaba ndeka kukimuha nyiha uwo muntu kuko twari tunaturanye noneho. Uri kumva? Noneho ukuntu byagenze natangiye ari we mukameramani wanjye nisanga ndi gukorera kwa Mugwiza ariko atari kuvuga ngo ndi kujya kumukorera nkorana na Mugwiza no mu by'amafaranga. Njye naramwe nishuraga uwo mutipe uwo muhungu wenyine w'umukameramani ari nawe ushutinga Mugwiza. Noneho biza kurangira Mugwiza cano yiwe ntago yikoreragaho cyane kubera ko yari atari yumvamo kujya yikorana ikiganiro wenyine. So birangira ansabye yuko njyewe najya mukorera. Twajye dukorana nkamuhostinga we ari kuri kamera nge ndi umunyamakuru nkuko ngo kuri inyuma ya kamera. Sha ntago ndi kubeshya nimbeshya Mugwiza ajya muri comment anyomoze. N'abantu baze kubireba wenda nshobora no kuza gusubira inyuma nkareba amezi ariko ntago nyibuka neza ndumva bashize nk'amezi 6 gutyo. Cano ya Mugwiza nibwo atangiye kurebwa. Si ukuvuga ngo ninjye wayijyanye ahubwo nibwo njye namuteye motivation yo kujya akora yo gukora we ntago yakoraga ubwo njye nahise mushyiramo ikintu cyo kumupushinga nkamubwira ni dukore dutangira kujya dusohora ibiganiro bya buri munsi. Turakora ariko ubwo hari hajemo akantu kuko ntazajya nishyura wa mutipe wa muhungu w'umukameramani ari nawe muhungu we kubera hajemo gukorana. Kubera ko hajemo gukorana wumva habayemo win. Turakorana ibintu biza kugenda neza. So hanyuma rero reka mpite nsimbukira ku kintu cyo kuvuga ngo Jackie yaje hariya gute. Hari umutipe witwa Rukundo afite channel yitwa Rukundo Empire. Ni umujama wanjye ndaje no kumuhamagara kuri telefone. Umutipe hari ahantu hari umutipe twigeze gukoreshanya nyine ndamukoresha nawe aramukoresha dukorera ahantu bahita Sunset hara munsi ya KBC. Niho yakoreraga. None naza kumpamagara arambwira ati se omja ahantu nakoreraga byabaye ibibazo ntago bagishaka ko makorera nta hantu mfite ho gukorera. Kandi ningiye gukoresha Jackie. Ndavuga ni Jackie arambwira ati Jackie Suzi bangaye w'i Rwanda. Arambwira ati ni Jackie w'i Rwanda. Uri kumva? Umuhungu nabwira ni yari arambwira ati Nabonye mufite background nziza, wareka nkaza gukorera aho hantu. Ndamubwira ni musaza, njye ntabwo ari iwanjye. Ndamusobanurira, mubwira ko ari kwa Mugwiza. Ndamubwira ariko Mugwiza ntabwo ari umuntu mubi, nta mutima mubi agira, reka nze mubwire wowe uze kuhakorera nta kibazo. Mugwiza nta nubwo nirinze mubwira kuko ntabwo yari bubyange. Ndabwira ntuze kuza mani dukore, nubwo nanjye nshobora guhita mwe nafatira na Jackie nkamukoresha. Uri kumva? Umutipe yaraje arahagera ansanga kwa Mugwiza, yaje wenyine. Biriya bintu ba Bosco nabonye bari kuvugana abandi. Ntabwo Rukundo yazanye na Jackie. Oya, Rukundo yaje wenyine avuye ahantu aba mu bice biriya bya Gisozi. Abahara ku Gisozi. Yego. Hakagugu. Yego, Beretwari. Za Beretwari. Umutipe araza, ndavuga se Jackie kataje, ngo Jackie yari yagiye Kimironko muri salo, ariko aramubwira ngo araje iminota mikeya. None ndamubwira ni Mugwiza nawe arahari. Ngo ngo Mugwiza arahari, ngo mane kuko bagirana ngo ibibazo, ngo bagirana beef byatanye. Njye nta nubwo nizi ko bagirana izo beef. Jackie na Mugwiza. Ngo bigeze ngo kujya bakuzanyaho ngo ku mbuga nkoranyambaga yita Mugwiza ngo ni umunyorogoto n'ibiki n'ibiki, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mugwiza nawe urabizi ewana, gusubiza ari imbere cyane. Ukuntu byaje kugenda ni ukuhe? Mubwiye ngo Mugwiza arahari. Rukundo yahise avuga ati reka nze muvugishe. Aranampunga ahita asohoka ajya mu muhanda hepfo, asohoka igipangu. Rukundo ajya kuvugisha Mugwiza. No, Jackie kuri telefone. Arabanza aramubwira ati ni kwa Mugwiza kandi Mugwiza arahari. Ntabwo nzi namusubije. Ariko Rukundo yagarutse avuga ngo nta kibazo tugiye gukora. Uri kumva? Yagarutse amubwira ati nta kibazo tugiye gukora. Nyuma y'iminota nka 30 bwari butangiye no kwira, kuko icyo gihe twanakoze ducanye itara. Umukobwa mbona araje. Noneho ngenda urabona Jackie ni arimo content bro. Oya Jackie ubundi uwe ukavuga n'uteye ni content yigendera. Umve ko nanagigije umuntu twa Rukundo nabwanereka nanjye ntere kamera tumukoreshe muri babiri, turi babiri. Rukundo aranabyanga. Abati banze baze Jackie, nanga kwirwa mbaza Jackie. Noneho ngenda mbwira Mugwiza bwana se Mugwiza nana bwo yarabizi ko Jackie ari buze man. Nijye wabwiye Mugwiza. Ndamubwira ni se ko Jackie yaje wowe ntago aza kumukoramo ikintu. Mugwiza abanza kuvuga ati se Jackie ari bubyemere. Ni nanjye wabwiye Mugwiza ndamubwira ni ntago Jackie yakwima ikiganiro, wowe nawe uri umusitari, nawe ni umusitari mugenzi wawe, uko yangora siko yakugora. Uri kumva? Jackie noneho Mugwiza arambwira ati noneho ati narindi muri douche, naringiye muri douche kwa kubora umuntu aba yambaye nyine. Kubera ko twebwe nuza iri hanze nagirimo imbere. Yari ari muri salo Mugwiza. Ndavuga ni noneho arambwira ati noneho ngengeye muri douche, ngende mubwira ati ndaje ntagende tutabonanye. Mugwiza ajya muri douche, ngenda abwira Jackie. Jackie arabwira ni ntuze kugenda Mugwiza mutabonanye ataragushaka. Noneho kwa kuntu nubundi bafata Mugwiza, nje ntago naje kuburanira Mugwiza. Oya, ntago naje kuburanira Mugwiza, ariko kwa kuntu abantu bamufata society nawe arabizi ukuntu bamufata, bakunze kuvuga ko ari umurozi, ibyo ntago mbizi, nta muntu igeze aroga mundeba, nta nubwo abaye naroga yabimbwira. Ubwo ibyo ni ibintu biri mu mutima wiwe, nje ntago ndi bumuburanira. Ashobora kuba yabikora cyangwa ntabikore, ariko ni uzi ukuri n'Imana ye. Uri kumva? Mbibwiye Jackie ati ati wasanga agiye kunkorezaho, nuko yavuze. Mane ese agira mu bwoba ngo ko ngize mu bwoba, ako kantu yarakavuze na Rukundo nawe aze kwibuka kino kintu. Ngo ko ngize mu bwoba. Ndabwira ni ntari bimana. Rukundo asoza gukora ikiganiro, Mugwiza nawe abaraje amutera injuga, Jackie abanza kubyanga, na Mugwiza yabyivugiye. Abanza kubyanga aravuga ati ngewe nta mafaranga. Ndumva icyo gihe yaranakaga 20,000 ikiganiro. Ikiganiro yakaga 20,000. Nawe na Rukundo niyo yari yamuhaye. Ubwo rero nyuma baje kumvikana. Bakorana ikiganiro. Abantu barebye kiriya kiganiro mwarabibonye. Hari aho nabonye ngo wa mupasitera ajya kwanariza ngo buki ngo ku buryo yafashe ngo kari agafani ngo akakwinukiriza ngo akakamusubiza ubundi ngo akamukoraho. Biriya abantu bazi ibyo kuroga, niba ari kuri abaroga nge ntago mbizi. Nge Mugwiza ni njye wagiye kubimugurira ku kabari kari hafi aho ngaho. Ni akabari nta nubwo ari butike. Ibintu numvishe bazanamo amapeti y'imitsingi n'ibiki, ibyo ngibyo nyine yaragize. Ariko Jackie buriya abantu, aha reka ngaruke kuri kino kintu na Bosco nawe yakigarutseho, usibye ko namugwiza ibyo bintu yabivuze. Abantu muri guhuza uburwayi bwa Jackie no kuvuga ngo Jackie ashobora kuba ngo yaranyweye ngo biriya byuma ngo byinshi cyane ngo nabyo bikamurwaza. Biriya bya mureke mbabwire icyo kintu mukure mu burwayi. Ngo bituje ubuziranenge. Oya nese ziranzoga yamamazaga ntabwo ubuziranenge zujuje. B1 Gin se? Nawe nanze kuyivuga ni njye ni B1. Nese B1 nta buziranenge ifite. Kibatigeze bayihagarika. Iracyari gukora. Irakora. Bafunze boss wayo ntabwo bigeze bayihagarika. Boss wayo niwe bafunze? Yes, bafunze boss wayo. We ubaye ufite akabari rero bagafunga nyirakabari, ntabwo bavuze ngo bafunze akabari. Ibyo bintu biratandukanye. Kandi nubwo baba baramufunze, abantu banyweye ziranzoga nimbe ntago nshatse kubagarukaho. Ntago bagiye barwara nka Jackie. Ntago bagiye barwara nka Jackie. Icyo nzi cyo biriya biyoga iyo utanywa amazi utanarya bishobora kugutera umwijima. Bigutera umwijima. Ntago urwara ku rwego nk'urwa Jackie. Ikindi cya kabiri navuga ku bintu byo gusinda kuri akuntu kwa Jackie. Ntabwo nywa inzoga cyane. Jackie arazinywa. Jackie ariko kugira ngo ubimenye neza. Reba agapeti y'imitsingi. Akamaze ukamuha ka kabiri. Jackie no kugenda uhita ubibona ko byamunaniye. Uko niko kuri. Rero Jackie ntago yafata icyuma ngo kimwe cyonyine, icyo cyose ngo akirangize. Bon, ikintu rero nagira ngo nisabira abantu. Ikintu nagira ngo nisabira abantu, munkure mu myandiko yanyu. Uretse nkumvishijwe wa mugabo. Ko numva ibintu byabaye agafiriti. Mugwiza yagize atya nanjye aramanuka. Uretse wumve. Ni Rukundo Empire. Urimo gukorana n'uriya mugore ngo ni Mama Chance. Mama Chance akongera akaba inshuti ya wundi badushinje ibihe bitandukanye ngo twaramwibasiraga. Mbabarire, nagiye kumva numva ku masaha y'umugoroba nibereye hano, numva hano habaga umuhungu witwa uwo wari washinze channel yitwa Ukwezi Live. Reka nkusore. Ntago ari Ukwezi Live Mugwiza, ni Ukwezi Official, kandi wivuga ngo wari warashinze iyo channel cyahari nacyo ni nayo kino kiganiro giciyeho. Tukomeze. Live bamwita wa Mujasi. Yego. Wa Mujasi akageza gukora ibiganiro hano. Yego. Uko yaje wahanga nibwo buryo nagiye kumva numva uwo Rukundo Empire azanye uwo Jackie. Bosco uremeza yuko ngewe natumiye Jackie hano mu rugo wari uhari. Tuve ko ibi bintu byo kuba ngo yaramutumiye ntiyamutumiye uko byagenze nabisobanuye. Ariko nari nkiri ku ijwi ryande rya Mugwiza. Umva kandi Mugwiza noneho ngo Rukundo Empire rero uko yafashe umwanya wo kumva agomba kuzana umutumirwa we kumukoreshereza ikiganiro hano. Mugende mumubaze cyangwa se mumubaze asobanure neza isano yari afitanye na Mujasi. Noneho kuva icyo gihe wa Mujasi nyimubona hano. Ariko ibyo ngibyo nta nibirenze. Ako kandi kukumva asobanure neza. Se ubu busobanuro ni ngombwa kuri Mugwiza koko mwuka byaramo. Kuvuga ngo isano mfite, reka mbisobanure. Umuntu witwa Rukundo ufite channel yitwa Rukundo Empire, nta bushuti burenze tufitanye kuva nanabaho. Twahuye inshuro ebyiri, kandi nabwo twahuye inshuro ya mbere twahuye tujya gukoresha akana k'agapeti kari kavuye mu ntara kakandi gakuramwo amaso. Umunsi yamukoreshejeho nanjye nibwo namukoreshejeho. Iyo niyo nshuro ya mbere twahuye. Inshuro ya kabiri twahuye tujya guhurira kwa Mugwiza kuri ubwo ngubwo. Ntiturongera guhura. Ibintu byo rwose Mugwiza iki kintu tugishyireho umucyo. Rukundo Empire nta hantu mpuriye nawe. Icyo duhuje nuko duhuje umurimo. Nuko muhuje. Ibi bintu njye nabigizeho n'ikibazo. Banze nyuma umwandiko bro. Ariko rero ngiye ukuntu numvishe buretse banze nyuma umwandiko wananteye n'ubwoba. Ngiye wananteye n'ubwoba burya. Ndetse ndebe. Cyanteye ubwoba ndavuga se ibi bintu mbijemo. Inyinshi nizi amabantu kubijyanye no kuvuga ngo Mugwiza ngo nta muntu na umva Uwiteka Imana ishobora byose mbivuze nzamuye ukuboko kw'iburyo. Nindamuka ngize imbaraga zakura umuntu mu buzima, Uwiteka Imana ishobora byose azankure ku giti cy'ubugingo, narangiza andimbure iteka ryose. Kare kare kare. Ntabwo nta narabaye umuhamya imyaka 10 ngo nigishwe akamaro k'ubuzima, nigishwe isoko y'ubugingo, nze nkure umuntu mu buzima. Aho contraire, njye mpa abantu ubuzima, nifuza guha abantu ubuzima, nifuza guha abantu ubuzima benshi bashoboka. Ariko rero abatihaye ubuzima bakikorera ibikorwa bibajyana mu buzima buke cyangwa se no mu burwayi, mubatubaza bamwe bagatangira noneho no harabona abonye ngo ari kizo. Ikintu narimo nshaka kubabwira, Mugwiza baramuvuze pe, baramuvuze yuko nashobora kuba afite aho ahuriye n'uburwayi bwa Jackie. Hakaza undi muntu witwa Pionika kuri CD. Yego. Niwe bari babanje bari baraye bakoranye ikiganiro mbere yuko aza kwa Mugwiza. Undi muntu bahuye ni umuntu witwa Rukundo Empire. Mugwiza arisobanura cyane kubera iki? Ahubwo se tukibazaho kuri CD ho yagiye gukorera ikiganiro, hari ibinyobwa cyangwa se ibiribwa bari bamuhaye? Twe ntabwo twari duhari. Twebwe icyo tuzi nuko bari baraye bakoranye ikiganiro. Kandi noneho ikintu cyo kwibaza tuhite tunabivugaho. Icyo kiganiro ntago bahise bagisohora, bagisohoye ejo bundi aho Jack bitangiye gukorwaho cyane. Icyo kiganiro gisohotse vuba kuri CD, twese twakozeho ibiganiro, ntibajye baraza ibiganiro. Icyo kiganiro ntago bahise bagisohora. Ikindi cya kabiri, hari umuntu witwa Rukundo Empire. Rukundo Empire ndaje gukina ijwi rya Bosco, araza kubikubwira. Rukundo Empire nawe uno mwandikana urimo cyane, ahubwo ni nawe ugomba ubusobanuro bwinshi cyane. Kuki Mugwiza ari gufata umwanya munini wo kwisobanura? Yisobanura. Urisobanura kubera iki? Niba umutima wawe nta kintu gushinza, urajya kwisobanura kuri inde? Ahubwo se hari uwamutumye kwisobanura? Oya, hari umuntu witwa Bosco yari yamwatse ubusobanuro. Yego, ariko nanone wakibaza impamvu Bosco ari gushaka ubusobanuro ni iki, arabwaka nk'iki? None se ahubwo kuki ari kubwaka Mugwiza? Urumva hatabwatse Mugwiza niyo barakoranye ikiganiro Jackie Mugwiza nibwo bwa niho yaragiye gukora ikiganiro bwa mbere. Oya, ntabwo ariwe bwa mbere nyine, nuko bari kuvuga abantu bahuye na Jackie muri iyo minsi mbere yuko arwara. Bamukoresha ibiganiro. Nabwo ushobora kwibaza kuki bari gushakira muri bano bantu bakoresha ibiganiro. Mwabantu mwe muri kutureba, ikintu cyitwa YouTube. YouTube ifite bano bantu bakora ibiganiro ku ma YouTube bafitanye ibintu by'amashyari. Niba mutabizi, abantu benshi bari kurogana, bajya bavuga ngo dore imbogo yararozwe, mukabihakana. Hari cano bajya bavuga, ntago ndi buyikeho, ariko cano iyo cano bavuga yuko ariyo dore imbogo yazize, kandi iyo cano yakondaga kuyiha ibiganiro. Cyangwa ni kuri cano yese? Oya, wigira cano y'abandi uvuga. Wigira cano y'abandi uvuga. Tuba tubiziranyeho n'abandi babizi barabizi, ariko ikintu cyitwa YouTube iriho amashyari. Yabona uri umuntu muhanga ni isoko aragutwara. Noneho abandi bantu bo kwitonda ni bano bantu bari gutanga ibiganiro, bano bantu bafite ama content. Urumva aba contractor. Yego. Nka bano tuvuge n'urugero, reba dore imbogo. Reba umuntu witwa Gogo. Gogo nawe babishyira mu majwi ko ashobora kuba yaragiye muri ubwo buryo. Mu kiganiro umuntu witwa Mugwiza arimo akorana na Jackie, ako kantu yagakomojeho. Yarambwiye ati kandi wowe mba mbona uri umwasama, nawe bazamukukurikiza. Bidateye kabiri bwakeye yagize gute? Yarwaye. Ibi bintu nibyo kwitondera. Abantu bari kuri YouTube mwitonde karame. Tukibaza se kuki mu gisate cyacu cya industry turimo, bino yino showbiz turimo, kuki harimo amashari menshi cyane usanga agiye gusesereza? Kandi nuko ngo niba ufite YouTube channel yawe, abakureba n'inkuroga ntago bazaza wanjye kuko nakuroze nagukuye kuri isi. Kuki yakunda kuzamo amashari cyane? Ngewe impamvu haza amashari ntago ndi bubyinjiremo kubera ko sinjya nshaka no kubimenya, ariko na amashyari nyine kwa kundi abantu babahangana isoko. Cyane cyane zino cano zisa nkaho ziza ziri ku rwego rumwe. Bano bantu bakunda kuzirana kubera, reka ngurugero n'ubundi n'ibintu byagiye hanze. Mu minsi yashize uribuka umuntu witwa Emirene, Ehe. Yago, Yago, Sabe, ehe, Chita, wakibaza ngo bapfaga iki? Bose wakwibaza ngo bapfaga iki? Uracyisubiza. Hari n'abandi rero n'andi macano aba afite umujyo umwe angana mbese. Yego. Kandi n'ikindi gusa, ahubwo n'ikindi mubipfa muri inshuti. Yego nyine si nibyo ngibyo, yego ubushuti, ariko nanone abantu bagera basa nk'abajya kugira content zimwe. Ni nujya kureba abo bantu nkubwiye, content zabo ni zimwe zirasa. No guhostinga abantu b'abastari, abantu b'abakobwa, abantu bameze gutyo. Abandi rero nabo niba ari uguhostinga bano bantu baba bari gutrendinga, akabona uri kumutwara abantu, uzabizira. Uzabizira. Ikindi kuri bano ba content creator, bano bantu baba baza batanga ibiganiro, iyo abona kanaka ari kumuryana hiti, urabizira. Nabyo urabizira. Urabizira. Icyo naka nababwira, wenda nabuze umunota iri jwi ririho, ahantu Mugwiza yavugaga, yamvuzeho mu kiganiro giheruka yakoze ejo, avuga ngo kuva Jackie yarwara nanjye ngo ntago nigeze ngo nongera gusubirayo. Ukuri ko nababwira Mugwiza nare musobanuriye. Ariko areba kuri state yawe birahari. Oya ibyo tubireke. Ukuri ko nababwira ntago ari riye. Nibiganiro harimo uburyo bwinshi. Ukuri ko nababwira abantu nimujya kuri cano yanjye. Ubu nibwo ndi gushaka kugaruka. Maze igihe ntari gukora ibiganiro. Wakibaza ngo ni iyihe mpamvu? Nanzi ko cano isinzira. Kiraho zino live zaba Godfather. Mujye kwicara umuntu abibona. Ariko Mugwiza nubwo ari kuvuga gutyo narabimusobanuriye. Nanjye namaze muri icyo gihe namaze igihe ndwaye bro. Namaze igihe ndwaye, namaze ukwezi hafi ya kose ndwaye. Uko niko kuri. Nanjye nagiye kwa muganga babura indwara. Ibyo bintu narabimubwiye n'umuhungu we narabimubwiye, twarahuye ndabimubwira. Uri kumva? Nagiye kwa muganga, nagiye inshuro zigera. Wowe utarasubira kwa Mugwiza aho mwakoraniye ikiganiro na Jackie, wakumva ko yarwaye ngo ntusubireyo. Nago Jackie nanabimenye nyuma man. Nge urumva nanasubiyeyo nubwo ari kubivuga gutyo, ahubwo nasubiyeyo nk'iminsi nk'ingahe, kuko arebye neza yabibona, kuko kuri channel yiwe najyaga nanakoreshaho umukobwa witwa Diane, wa mukobwa witwa Diane. Diane nyuma yaho namukoreshejeyo nka kabiri, ahubwo mpita mpagarika kujyayo. Guhagarika kujyayo rero nabigusobanuriye. Wabisobanuriye. Nanjye nararwaye. Ndarwara njya kwivuza inshuro ebyiri babura indwara. Rero yibihuza gutyo kuko narabimusobanuriye nyuma yarampamagaye ndabimubwira, umuhungu we turahura ndabimubwira, twanahuye n'inshuro na zingahe. Rero yibihuza kuvuga ngo Rukundo ngo byagenze gute, nta hantu bihuriye. Ahubwo reka tugaruke kuri Rukundo. Rukundo ko bamuzanye mu majwi, Bosco yamuzanye. Buretse wumve hano gato. Ariko nanone bitewe nuko abantu bari kumusimburanwaho, ubwo witwa Rukundo niwe muntu ugomba kuza kujyana y'abantu nyine ngo bagomba kujya kumureba, ubwo Rukundo ajyanye ntago bashobora kuza kuba bamukumira, kandi ukajyana yo ngo umuntu ngo araye ateruye imirambo. Ako kantu uri kukumva cyangwa uri kuri? Ndi kumva. Ngira ngo ni ibintu byinshi yakomeje kugenda biba, ndetse uwitwa Mama Chance ajya reba Rukundo Empire. Manza haje Rukundo Empire ngo niwe muntu ushinzwe kujyana abantu gusura Jackie. Kandi ngo abantu banajyana. Iri nijwi ndi gukina rya Bosco Empire. Abanajyana ni bano bantu ngo baba baraye baterura imirambo. Rukundo bise bituma nshaka kuguhamagara. Abanajyana ni babandi abantu baba baraye bateruye imirambo. Dukira aho ngo mugira ugushakisha Rukundo, Mama Chance wakabizamo gute? Mama Chance rero nawe nyine ngo yagiye kumusura. Nyamara kandi Mama Chance nawe urumva hari ibintu bajya bamuhuza nawe. Urumva? Ikindi cya kabiri, Kasukungu yashatse kujyayo barabyanga. Ariko Mama Chance ashatse kujyayo ngo arabyemera. Rukundo Empire ngo niwe muntu ngushinzwe kujyana abantu. Reka muhamagare. Ariko se kuki umuntu urwaye bajya bashiraho rero bino bintu bya social media bijya bibamo ubucuruzi butoroshe. Ibaze kuki ahitamo kujya abajya gusura umurwayi. Beretse gato. Rukundo Empire. Hello? Umeze ute? Ndumva uri roki, uko numva wakonje se? Nakonje nuko mbyutse. Narindi gukora ikiganiro, nshatse kuguhamagara bitewe n'ibintu numvishe kwa Bosco. Ntabwo nshaka kubivugaho. Wabivuzeho. Yagiye, wabyumvishe. Ubu yanze kugira ikintu abivugaho. Nibyo. Ubu se nibyo, tuvuga ngo nibyo ko yanze kuvuga. None nyine ko yanze kukwihera ubwiro. Uyu ni umunyamakuru mugenzi wacu kute yanga gutanga amakuru. Kuki yanga kubivugaho? Yanze gusobanura uburyo ki aterura ajyana abantu gusura Jackie baraye baturiye imirambo kubera iki? Why? Ariko rero ngewe nerye kuko nibe twese turi abanyamakuru kandi dukora ibintu bigiye bimeze kimwe. Iyo bakuvuze ikintu ugasanga ntari byo kugira ugishiraho umuco ukura abantu mu rujijo. None niba umuntu aguhamagaye wowe ugahita ubifata ukagumya mbese wowe nduvuga ati ni sibyo nangwa nibyo. Urukuva hari akantu kabe karimo. None se kuki yanga kubisobanura nyine? Nyine nawe urumva hari ikintu kirimo. Uyu nguyu ni umuntu ukora inkuru nawe agahamagara abandi. Agahamagara abandi. Ahangaha wahita wibaza ukavuga uti kubera icyo adashaka kugira ikintu abivugaho. Kuki we ahamagara abandi bantu? Ikindi ntabwo nshatse kubimushinza kubera yuko ubu burwayi bwa Jackie abantu benshi bagiye babuvugaho, ntabwo babuvuzeho rumwe. Hari uri kuvuga Mugwiza, abandi bari kuvuga ngo Rukundo Empire, abandi bakaza bavuga ngo Pionika. Uri kumva? Ariko kandi ntitwirengagize izindi nkuru ziza zivuga ngo mu miryango y'iwabo nibo bari kumuroga bitewe n'ibintu by'imitungo. Numvishe Mugwiza ari kuburanira ngo mukecuru ngo ura mukecuru ngo wo mu muryango wabo ngo ntago ngo yamuroga. Ese kubera iki Mugwiza ura mukecuru amuburanira? Uramuzi? Uramuzi neza? Kubera iki atamuroga? Nje nta muntu ujya nshinza. Ashobora kuba yamuroga cyangwa ntanamuroga, birashoboka byose. Ashobora kuba arengana kimwe nkuko ashobora kuba atarengana. Kuko ibintu by'imiryango abantu bazi ibintu by'imiryango murabizi. Iyo hajemo ibintu by'amasambu abantu bahasiga umutwe, bahasiga ubuzima. Uri kumva? Ikindi kintu nanone hari abantu bajya bakunda gukurikirana live za ba Godfather. Hari umudamu witwa Congress woman. Uramuzi? Congress woman. Nawe ndikumumenya neza. Ni umudamu ndumva hari live nuko nabuze ukuntu njya gucukumbura ahantu biri. Ariko hari live yigeze gukora bavuga ukuntu ngo ari we waroze Jackie n'umuntu bita Jessica uriya ngo wa Jay Polly, ndakeka yari umu ex wa Jay Polly. Barabaga bakagera muri batanu harimo nuriya mu TikToker witwa Natasha. Natasha bwo nawe ikibazo. Urango ngo yari yaramurosize kujya akuramo inda. Uwo muntu witwa Congresswoman bamushyize kuri pano ya live. Arabyiyemerera ariko ntiyavuze ngo naramuroze, ahubwo yaravuga ngo ngewe ngo navukanye imivumo, ngo umuntu mvumye ngo ikintu muvumyeho ngo kiraba. Kandi ngo yari yaravumye nde? Jackie. Ati rero ibyo bintu shana nabishaka nkabibona, ninkora ikindi kiganiro nzababwira, nzabaha audio. Ariko uvuga ati Jack ati kugira ngo akiri atagomba kuza akansaba imbabazi. Ibyo ni ibintu uwo mudamu yivugiye. Nge nagishaka rwose, nashaka iyo live nkayibona, ariko ntago nabiteguye. Nimbona ukuntu nkora ikindi kiganiro nzabaha iyo audio. None rero nawe ubwabo wari wambwiye ngo hari amakuru ufite, ayo makuru niyo nshaka kumenya. Oya ngewe nyine inkuru nashakaga gukora nta inkuru ivuga kuri ba Bosco Empire nguko nawe bivuze, nuriya Mugwiza na Rukundo ujyana abantu gusura cyane cyane ngagatoranyamo abantu baraye bagize ute. Nanjye ibyo bintu nari nabibonye ariko nshaka kubikoraho iki ubusobanuro cyangwa se inkuru. Washaka kubikoraho inkuru? Rero nuko ngo ngewe nkurikije n'ukuntu nabonye ikiganiro cya Bosco Empire, ngabona ka video ka Mugwiza ukuntu bagiye bagenda bakagarura keka nawe wagize urumva aho hariya mubwiraga n'ubundi ngo nta rugabwo we yamurogora akarogora n'ibindi byose. Noneho biriya bintu ukibaza ibyo bintu kandi bakaza bakavuga ati uriya Mugwiza na Jackie wari umuriro waka hagati yawe nawe. Nyine nge ntago nari narabyitayeho man, ntago nari narabyitayeho ariko nabimenye icyo gihe. Icyo gihe bari no gukorana. Bari no gukorana. Mugwiza ntari ibintu nanjye yavuze rwose ngo nabagi ntago nabagi iwawe Mugwi, ntago nabagi iwawe, gusa nakundaga kuba mpari ku manywa. Nakundaga kuba mpari. Ko abagiwe. Ese nabagiwe yaravuze ngo hari umwana wabaga. Reka narukundo ejo yaramamagaye ambwira ngo nabagiwe ngo narume sinari umupangayi waho. Ntago nari umupangayi waho. Nta nubwo ari umukozi waho. Gusa ikintu nababwira cyo Mugwiza nubwo wenda mwamuvuga ibyo bintu. Mugwiza icyo nzi neza twarabanye umutima we narawubonye, Mugwiza n'umwana mwiza. Sha Mugwiza n'umuntu ugira umutima mwiza mwahuje akubera umuntu mwiza. Niba rero byagera wenda aho mwaba mwagirana ikibazo akagira aho yagera ku rwego rw'uko akuvutsa ubuzima. Icyo kintu ntago nkizi, gishobora kuba kiri mu mutima we ariko ntago nakimwe. Erega abantu ni banini cyane. Umuntu ni mugari nanjye nibyo ndi kuvuga. Ariko bijyanye nibyo kuko ngewe nakunze kuba ndiyo urumva nakoreragayo ibiganiro byanjye nkanamukorera ibye. Uri kumva? Hari igihe nabaga inshuro nyinshi hari igihe nabaga ndi kuri kamera ndi kumushutinga nkanabyeditinga. Ubundi wenda ntabyeditinga cyangwa ntagira gute nkaba ndi inyuma ndi kumuhostinga nk'umunyamakuru. Urumva niyo mpamvu nakunze kuba ndiyo igihe kinini. Mugwiza yarangaburiye Imana yanjye. Sinzi ukuntu nabivuga. Ntabwo nje hano kumushinjura cyangwa kumurenganura. Umuntu ni mugari nkuko ari murabivuga. Umuntu ni mugari. Ariko ngiye icyo navuga bitewe n'ukuntu namubonye, ukuntu twabanye, n'ukundi kuntu yabanaga n'abandi bantu, Mugwiza agira umutima mwiza. Na shamana. Ibyo nabivuga nivuye inyuma, Mugwiza agira umutima mwiza ariko ntashatse kuvuga iki. Ntago nakirengagiza ikintu cyo kuvuga ngo umuntu ni yego. Sinzi niba none se wenda tukiri aho ngaho mbere yuko dusoza kino kiganiro, wowe iyo ubonye ibyo biteranyo, iyo uteranya amagambo hano amagambo hariya ukabona ukuntu bari kuza bihigikira kuri Mugwiza kandi mwarakoranye nyine mwarakoranye kuko ubuno wagenda gukina amajwi yakumva amajwi yawe cyangwa akagusanganaho kuri chano ye ndimo ndiyo cyane. Mwarakoranye. Wowe ibyo bintu iyo ubonye nuwe busobanuro ushobora guhereza abo bantu bari kuza babihigikira kuri Mugwiza? Ngewe rero reka mbanze nkubwire. Nta busobanuro mbaha, sibyo? Nta nubwo nibuvuge ngo babihirikira kuri Mugwiza kubera yuko umutima wa Mugwiza ntago mwicayemo. Ntabwo navuga wenda nuko namubonaga inyuma uburyo twabaga tubanye n'uburyo nabonaga abanye n'abandi bantu bazi. Mugwiza nakubwiye ngo ni umuntu nzi ugira umutima mwiza bidakuyeho yuko reba Jackie yarabivuze mu kiganiro ngo hano ateretse ngo uducuma ngo ateretse uduki. Uri umuntu ufite indi myizerere cyangwa se ubyumva ukundi kuntu ushobora kujyayo ukabona ko wenda hari ukuntu bishobora kuba bimeze. Hari n'abantu najyaga kwakira kuko niho nakoresherezaga ibiganiro bakambwira ati hano hantu ati ukabona bikanzemo. Ntago na kuko na Jackie yarabivuze muri video. Wenda ngewe ntago babivugaga muri video. Nzayikubwiraga bari. Yego. Ntago babura kubivuga. Rero nanone nabihuza n'ukuntu abantu bajya bavuga ngo nubu ngo numurangi abandi ngo numurozi ntawe nzi yaroze. Byanashoboka kimwe nkuko bitashoboka. Sindi bumuburanire nta nubwo ndi bumushinze. Ibyo bintu nuko nguko bimeze. None se wenda ngo kuri Rukundo Empire yanze kugufata kandi Rukundo turamumenyereye ko akoresha ibiganiro urumva we akaguhamagara ukaba wamufata kandi mugakora. None wowe iyo ubonye ibi bintu bigenda nawe bimuvugwaho Bosco Empire yateruye bavuga yuko abantu ari kujyana kuri Jackie kumusura ni intoranwa nawe yatoranyije cyangwa se ngo abaraye bakora ibyo bibi bimeze nk'imigenzo urumva ni imigenzo niba baraye baterura imirambo aba ari imigenzo. Ariko nanone ikindi kintu nuko ntabona ukuntu mvugisha Bosco Empire ntago tuziranye. Ibyo bintu byo guterura imirambo bibwirwa niki ko baraye baterura imirambo? Rero Bosco Empire nge nagiye mvuga mbavugaho we na Claude barani babihwahwa nguko cyangwa se ugasanga ubundi barambashira mu ciciro cy'intaya nizo zigenda zivuga guswa indaya. Kubera Bosco Empire hari ibyo avuga nawe ukabiburira ubuso ukibazo titre nibe mwisi no mwijuru yarabayeyo. Titre yarazihimba. Titre arahimba byo ndabizi. Ukibaza nyine. Ukaba wategereza ukareba ibintu yavuze niba yanditse kuri titre niba ari bubivuge. Ubwo rero wowe iyo ubibonye kuriya weho ubyumva ute nyine iyo ubonye nga Bosco Empire avuga ari amagambo ayahese ari nyine yo kuvuga ngo Rukundo ajyana abantu. Njyewe nta kintu umva nkubwire bro, nkuko twakomeje kubivuga kandi uzajya ugenda ubyumva n'abantu benshi cyane. Ino industry turimo kuri YouTube abantu bararogeshanya. Oya barica nabyo twarabimenye. Usibye no kuba barogeshanya bajya mu bapfumu kugira ngo babone ama views. Icyo ni ikintu nakubwira. None ubwo twe tutajyayo. Niyo mpamvu uzajya ubona umuntu arimo aravumbuka, ntabwo mvuze ngo ni bose. Ubona umuntu igicano kiwe kirimo kirakura arabona ama views bro, bajya mu bapfumu. Nanjye kuvuga ngo kwa nuza, ariko nyine harimo abantu bajyayo, ntabwo ari bose, ariko harimo abantu bajyayo. Nkuko wumva barogesha nese reka nkubaze, niba umuntu avuga ngo reka ndoge kanaka duhanganiye isoko, ushatse kumbwira ngo kujya mu bapfumu kugira ngo arogeshe ajye abona ama views, ibyo ni ibintu atakora. Urumva se nyine ibyo bintu utajyayo nyine si ubucuruzi ng'ubundi. Yego. So rero ibyo byo kuba bya Rukundo Empire ngo yaraye mu bantu ngo boze imirambo niki, ntabwo namuhakanira kuko nzi neza yuko hari abantu bashobora kuba bakora ibyo bintu. Wasanga wenda nawe yarabyijanditsemo, simbizi simbimushinjije, ndi kuvuga nsubije ikibazo umbajije binajyanye n'ukuntu Bosco we yavuze. Ariko ikintu nakubwira, uru ruganda ruri kuzamo umwijima bro. Uru ruganda rurimo umwijima, abasenga musenge, ariko uru ruganda rurimo umwijima. Ushobora no kwibaza kubera icyo ari byo. Mu banyamakuru ba siporo ibyo ntabwo wabyumva, ntabwo bijya biba. Abanyamakuru b'ibindi bintu ntabwo bazi no radio n'amateleviziyo ntabwo wabyumva. Kuri YouTube honyine, ni kuri YouTube honyine, kuri YouTube. Sha urumva ni ibintu biba bikomeye, turi mu kaga. Umva ntabwo ari akaga, ni akaga cyane ahubwo. Ni akaga abantu batazajya nyine mu bapfumu ntabwo tuzakora. Oya tuzakora mu izina rya Yesu. Buri wese agira ikintu yiringira. Niba wiringira Buddha komeza umwiringire, ubwo uzi impamvu umwiringira. Abantu twiringira Imana yo mu ijuru rero natwe turahari, kandi tuzi neza yuko Imana yo mu ijuru ifite imbaraga zirusha ibyo byose, izo mbaraga z'umwijima. Izo mbaraga z'umwijima nizagaye gato, kandi gukorera muri izo mbaraga z'umwijima nawe nta mahoro ufite, nta mahoro ushobora kuba wagira. So rero abantu twiringira Imana natwe turahari, kandi dukomeze twiringira Imana tunayisenge. Nzi neza yuko nta muntu wigeze asaba Imana ngagira icyabura. Yego. Rero reka dusoze ikiganiro cyawe kirekire cyane, abumvishe kandi ngo mwana murizi ntagira ute nagakurwa urutozi. Mbere yuko dusoza reka dusengere umuvandimwe witwa Jackie. Tumushyire imbere y'Imana, hanyuma turebe ko Imana ishobora kuba yagira ikintu imukorera. Uwiteka Imana yo mu ijuru turagushimye, tugushimiye yuko uri Imana ukomeje kutuba hafi umunsi ku munsi, uhabwa icyubahiro. Twabayeho kubera imbaraga zawe, twabayeho kubera ubuntu bwawe, ntago twabayeho kubera imbaraga z'umwanzi Satani. Niyo mpamvu Uwiteka Imana yo mu ijuru tugutakambiye, turagusabye, tuzanye umukobwa wawe Jackie imbere y'ubwiza bwawe. Turagusabye ngo umurambureho cya kiganza cyawe gikiza. Abisi barimo barapima bakabura indwara, ariko wowe uzi neza indwara arwaye yariyo, uzi neza naho yayirwariye, uzi neza n'umuti ushobora kuba wamuvura. Uwiteka Imana yo mu ijuru turagutakambiye kugira ngo ubashe kumukozaho cya kiganza cyawe gikiza, ahantu abasha kubabara, ahantu hose hari indwara abashe kuba yayikira mu izina ryawe Yesu. Turasaba abantu bose bari kugenda bihisha muri iki kibazo, harimo abaza bavuga ukuri, harimo n'abaza babeshya, abo bose basange uturinde kuba twagendera mu binyoma. Turagusabye Uwiteka Imana, abantu bari kugenda bishingikiriza imbaraga z'umwijima, ntago tubayeho kubw'imbaraga z'umwijima, tubayeho kubw'imbaraga zawe. Nubwo bishingikiriza imbaraga z'umwijima, uwo mwijima bakorera ntago bakunda. Niyo mpamvu tuje imbere y'ubwiza bwawe Mwami, udutabare. Komeza ubane n'umuntu uwo ari we wese ugukeneye Uwiteka Imana, byongeye by'umwihariko umukobwa wawe Jackie ndetse n'abandi bantu barwaye bakeneye ubuntu bwawe. Mu izina ryawe Yesu niho tubisabye, ku bwawe urakoze. Amen. Amen. Yes, nibakora subscribe rero abatari bayikora badushigikire, kandi tunabasaba gusharinga ikiganiro kugira ngo turebe uko bigomba kugenda. Turabakunda cyane. Ya, turabakunda cyane. Imana ikomeze ibarinde kandi ibahereze umugisha mu byo mukora byose. Ciao ciao.